w'ejo nibwo twabonye abana b'abakobwa shaba tope ama video yabo hanze mukabari kano mu Rwanda ndetse benshi bati oya hano si mu Rwanda si mu Rwanda si mu Rwanda ariko ni mu Rwanda batawe muri yombi na rib mukabari babyinambaye ubusa buri uko twavuye mu ndaza mama wacu tumeze ariko bambaye uyu mwana w'umukobwa yajyaga asambana n'umugabo kuri akoresheje ifoto ibiri ifoturaga ifoto ye yari ifoto yafotoye arayimuha uko yakavutse uko yakavutse yose ahereye ku mabere kumanura kugera hepfo ruwa ngo baravuganaga we arebe iyo foto buri kwezi yamuhaga amadorari 50 buri kwezi yamuhaga amadorari 50 kubera ibyo byaha bakoraga je n'umuntu natunzi wanjye mu nzu agahinda karanyica umwana w'umukobwa atunzwe yari inkumi ufite imyaka cyo gengera ngo afite imyaka nka 22 2023 mubana mu nzu naramuzanye araza aba mu rugo kuko nabonaga imibereho ye itameze neza cyangwa mbabona ni Buganda no kuri jagwa hano bambaye ubusa babaje gutegera Buganda kuwa gatano yiga muri kiste avuye iruhande ninjije se agatega bus yo kuwa gatano ya ninjoro urumva akajya gutegera Buganda akagenda akahagera yamara kwagera aka wa gatandatu no ku cyumweru akaba ariho hari koho noneho hafa hangahaho ni nahantu umuntu mwambwe ati ngura nkwereke wo niwo nigereye n'ijisho ryanjye nsanga noneho bo bambaye ubusa umwe kuguru hari undi kuguru bari bakora ibiteye isoni bakoresha intoki buri ku muhanda buri ku muhanda ahantu mukabari nkuko hari abagabo bari mwese agacaguru washaka ariko nabibonye navuga bati umwana yavuye hano tuzi ko agiye mu kazi yatubwiye ko akora muri hoteli imwe y'Kigali kumbi ni ndaye abantu bakajya batubwira bati twirirwa tubona umukobwa wanyu ku muhanda tukanga kubyemera ayiwe nyina kibyumva yahise ajya muri koma arahwera umva nk'agahinda teje umubyeyi yumvise ko umwana we ari ndaya cyangwa se yumvise ko umwana we abyina mukabari nk'uko kose yambaye ubusa ahita ajya muri koma umubyeyi wabonye amashusho uratekereza ko gusabira iki ese wa mwana w'umukobwa ibi bintu ukoze urabona birazanira ishema iki wowe kandi cyo cyakabiri iyi foto usize nunashaka kumaze no gukura umukecuru ntabwo izasibangana uzashaka uyanga iveho kandi itakivaho ntabwo byakunda nsika abantu bazifite mu matelefoni yabo bazifite mu matelefoni ari menshi umwana w'imyaka 23 kunywa Viagra ukubiteho karaga gakobwa ubwo sibyo ni iki sa mashitani na mashitani nigeze kwibwirya nti hadutse mu diamond bita sentiye azaje kubaje yaradutse none do nuruhinja rugeraho rusamba ni imyuko y'ubusambanye naba diamond biyambitse umubiri wa kimuntu ariko nabazima murabona ibi ari ibintu koko shabisige biteho ubwoba umwana umuntu yapfuye umusore yapfuye kandi apfa ari waguyeho icyo kintu cyumva Gasaro TV Bakunzi ba Gasaro TV na Pastor Fanny official turasuhuje aho murere mu mpande zose zisi tubabwira ko tubakunda cyane mwebwe mureba ibiganiro byacu uyu munsi ku wundi twakiriye Pastor Fanny uyu munsi turubanza kugisenge cyangwa tubanze dukora ikiganiro byose nta kibazo kuko ndabyemererwa nta kibazo dusengera turagize Imana Mwami Yesu turagushimye kwa kanya nkaka uduhaye kugira ngo twongere kugaragara imbere y'amaso y'abadukurikiye bose izina rya Yesu Kristo kandi ubarinde ubakomeze ubahe imbaraga ubahe ubwenge ubahe gusobanukirwa ubahe kumenya ndetse no kumenya guhitamo igikwiye icy'amaso yabo agomba kureba ndetse n'icyo ibitekerezo byabo bitekereza bikaba ari byo batuza mu mitima yabo ubarinde guhungabana ubarinde gukomereka ubarinde kwijujuta ahubwo bahe guhitamo gukwishyura urakoze rero tusengeye abarwayi kugira ngo bakize n'abandi bose bafite ibibazo bigiye bitandukanye kugira ngo ubagire neza kandi bakubone nk'Imana mu izina rya Yesu amen urakoze cyane pastor turagije Imana
nanone muri iki kiganiro bijya bigenda neza burya isengesho ni byose urakoze pastor reka nihute nanone nkunda kuza kwa nawe ibiganiro gufite utundi tugahunda nagwa byoroshye zo kudusengero iz'urugo n'izindi zitandukanye niba mba nshaka kuhita nkurekura nawe ukajya mu tundi tugahunda reka mere ku rubyiruko rw'uyu munsi mwe na rimwe bigezeho ujye ugira n'uburakari cyose n'umujinya ku munsi w'ejo nibwo twabonye abana b'abakobwa shaba tope ama video yabo hanze mukabari kano mu Rwanda ndetse benshi bati oya hano si mu Rwanda si mu Rwanda si mu Rwanda ariko ni mu Rwanda batawe muri yombi na RIB mukabari babyinambaye ubusa buri uko twavuye mu nda za mama acu tumeze ariko bambaye ari basinzi biki soko ariko arimo nitabe ubona babyina bishimye rwose we pastor hayo wabonye video nayo nabonye sikane singanayibone shabiteye ubwoba nuka nabibone bitewe singabibone rwose uko ngiye kubireba naba nange ubwanje ngize igi impungenge kubanje cyangwa kubandi kuko nk'umubyeyi narira nkuko n'umubyeyi wese arira bitewe n'ibyo abonye rwose urambwira ngo reka twekureho ko ari mu gihugu ari mu Rwanda ahubwo nk'akabari ko babyiniragamo nyirako ni mubi cyane abantu bahari benshi pe ubona bi ubwo se nyirakabari ubwo koko ubwo we ntabwo aba yabigizemo uruhare kandi surumva ajya kubahamagara akabatumira ati muze mubyinira abakiriya banje mwambaye ubusuko mwavutse nawe ababizi rero mbona akeshi nubwo tuvuga ngo harimo hari ikibazo kiri mu rubyiruko nubwo umwana umurera ukamukuza ukamurera uburere bwawe cyangwa se ukamutoza indangagaciro ya kirazira ariko izi society cyangwa se ibi bigurupu by'abandi dufite urubyiruko rufite navuga ngo rwihebye kandi duhita rukubitana n'abagabo barusahurira mu nduru nabo ubwabo baraho urubyiruko rwihebye yuko bakenera ibintu nkeneye telefoni iyi nkeneye kuzakira bishwe mu mitwe yabo ko bagomba gukira batakoze arahura na kanaka bari biganye atwaye imodoka akamhura afite asa neza makeup ijojoba yamureba nawe ukomeza akamubwira ati se uracyakora iki akubwira ati nkora akazi nkora Dubai ngiye Rubavu ngiye muri ibi ntuzi ibyagiyemo wa wundi nawe agasara akavuga ati twariganye undi ati nshuti yate hari ukuntu umuntu yakora amafaranga kandi bikagenda neza ari gusanga abantu bose birirwa bayambitse ubusa kuri Instagram aho ngaho bose baraho none akavuga ati nanjye ndashaka iriya telefone agashaka wa mugabo none nise babagabo barusabira mu nduru nabo ntarebe ngo aha agaciro avuga ati si uyu mwana aba yari uwanjye njye nk'umubyeyi ngo ushyire mu mwanya bwa wa mubyeyi mugenzi we yaje abanda kugurira imodoka ndakugurira imodoka ndaguhi telefone ariko nange uzajya ushimisha muri ubu buryo ashimisha muri ubwo buryo icyo gihe rero ugasanga akeshi nicyo kibazo none wa mwana agapfa akava no mu rugo atwaye imyenda ibiri akagenda nigeze kubona itangazo ry'umuntu yandi atanga itangazo ati uyu mwana wacu uzamubona ati yavuye mu rugo yambaye gutya na gutya na gutya ari umuntu ukobwe inkomeye yari mukuru Ati ibaza umwana nk'uwo pastor akavi wabavuga ngo wenda ngiye mu kiraka bakamurage muri icyo kiraka cyo kubyina yambaye iki yambaye ubusa wakaza niyo mpamvu bamwe mufite abana birirwa baryamye utazi joro baraye icyo bakoze ntabwo uza akaza akora afite amafaranga ababyeyi natubwacuraho ngo umwana wanjye afite akaza kuko utagira igitekerezo nigeze gutunga umwana w'umukobwa uyu mwana w'umukobwa yajyaga asambana n'umugabo kuri akoresheje ifoto yifotoraga ifoto ye yari ifoto yafotoye arayimuha uko yakavutse uko yakavutse yose ahereye ku mabere kumanura kugera hepfo arangije atari video y'ifoto arayimuha ayimuhaye noneho undi batangira akajya kwa mushatsi akareba iyo foto bakavugana ruwa ngo baravuganaga we areba iyo foto buri kwezi yamuhaga amadorari 50
buri kwezi yamuhaga amadorari 50 kubera ibyo byaha bakoraga. Ni ukuvuga buri munsi si iyo foto yarayimuhaga? Yarayimuha, yarayitunze. Cyangwa ni ifoto yamuhaye imwe, ariko ni ukuvuga ngo buruko yajyaga gutekereza iyo gahunda. Yarebaga iyo foto bakanavugana. Ruwa hari ukuvugana n'umuntu noneho anareba ya foto. Je ni umuntu natunze wanjye mu nzu. Agahinda karanyica. Ari umwana w'umukobwa atunzwe. Yari inkumi ufite imyaka cyo gengera ngo afite imyaka nka 20. Nibiri ni tatu mubana mu nzu. Mu nzu naramuzanye araza aba mu rugo kuko nabonaga imibereho ye itameze neza. Ariko ndamwicaza aba umukristo ariko naramufashije kuko yarahindutse. Ndashimana urwego agezeho uyu munsi. Yarahindutse. Ariko noneho iwe bari mu cyaro nkajya ndabukuntu bamwandikira ngo twoherereza amafaranga dukeneye angahe. Ndajya kumbwira aba babyeyi umwana wawe agwa amafaranga yavanye. Igishoro wamuhaye ni iki? Akaza akora nakahe? Natunze umukozi hano mu rugo. Noneho ngiye kubona mbona mama waza arambwira ngo mama azaza kudusura. Ndabwira karibu. Araza nicana nyina ko mu mugogo yari yarabyaye. Azana n'akana gato k'imyaka nk'ibiri. Baraza umugogo. Nuko uvuga yari yarabyaye aza. Ngiye ngo aranarurayemo ahubwo ruvamo. Aza mu kazi asize umwana mu cyaro. Nyina araza turaganira anganira ahubwo abone umukobwa afite ukuntu aceceka mukuntu ariko ntazi ikibazo. Ariko mama waranganiza mbwira ibibazo by'umwana we nabyo arambwira ati umwana njye agiye gukora ahantu ngomba kujya kumenya ahantu agiye gukora narangiza nkagana n'uwo muntu niba ari umubyeyi akambera umubyeyi nanjye akanderera ndangije nanjye ndamugana ambwira nti iwanjye hano ibi ntibikorwa nibi ntibikorwa. Arangije ambwira ati nanjye nakundegera gutyo kuko aruhushya nsaba nkamubwira ugiye he ugiye kubonana nande murahurira hehe muziranye gute nkamubwira ko yanga kugihurira ku muhanda mubwira ze mu rugo umwaka mwubwira uti ndakuzimanira fanta yihe ngenda yikwishyura. Yego. Ariko umwakire arishima. Noneho umubyeyi umwana arahinduranya imodoka arahinduranya amatelefone arahinduranya ibisuko ntuzi cyakora ngo umwana wanjye abi Kigali ngo byaza Kigali yo ngiye arakora rego kumva rwose urishimye ngo ari muri za Kigali. Nuwo rero nabo baramutumaga bigatuma wa mwana akora ibyaha cyane biturutse hehe. Urumva kuko ariye yazaga iwa kuri ku mugabo wanjye akamubwira ati ndashaka brochette tuma nkushaka yogurt. Ariko undi agahita ambwira ati genda umugurira ikintu cy'umujyane ati kubera ubuzima yabayemo akeneye iki kintu nkamujyana brochette iyo yaguraga 50 nkayimugurira akayirya akanywa iyo yogurt. Ariko agatima kagatuza agatarambwira ati se ko abimbwiye nuko murera ubabibwiye undi mugabo yakora iki yarenze iki kindi. Urumva rero kumbwira ngo ngumwa uru rubyiruko rwicwa na societe inshuti bagenzi babo bakomoka mu miryango imeze gutyo none akumva arashaka nawe kuba muri ubwo buryo kugera ku rwego ubyina wambaye ubusa ahubwo utu tubari itwa bafunga. Ntabwo biza koroha ko nabari barimo bari busigare kuko numvise ko amakuru ari 20 na bafashwe. Urumva erega niba nabikora niba busanzwe uri kureba bambaye ubusa kandi utatanze ayo makuru urumva bagusiga gusa amakuru numvise no kutari ko kabari ka mbere yari afite ngo nakandi yari afite mu gasyata nabwo bakora muri ubwo buryo nese bakobwa bakuye hehe kandi se bakobwa n'abanyarwanda kazi nukuri reka tubwire abadukurikiye rubyiruko mugerageze kibaza nibyo ngikare navuze nabwiraga umuntu nti ntago wakora ibintu ni normal uko byagenda kose hari ibintu ubanza gufata uwo muntu ambwira ijambo ryiza numva nibyo yambwiye ati none se gasa utekereza ko bazi wabo batazi ko bagiye kubyina bambaye ubwo busa buri baba bizi none sabirwa batega bata ntibayikuramo ari bazima ntibayikuriramo cyangwa mbabona ni Buganda no kuri jagwa hano bambaye ubusa bagiye gutegera Buganda kuwa gatanu yiga muri kiste avuye iruhande ninjije se agatega basi yo kuwa gatanu ya ninjoro urumva akajya gutegera Buganda akagenda akahagera yamara kwagera aka wa gatandatu no ku cyumweru
akabari ho hari koho noneho hafa hangahaho ni nahantu umuntu mwambwiye ati ngura nkwereke wo niwo nigereye n'ijisho ryanje nsanga noneho bo bambaye ubusa umukuguru hari undi kuguru bari bakora ibiteye isoni bakoresha intoki buri ku muhanda ahantu mukabari nkuko hari abagabo baramwese agacaguru washaka ariko nabibonye anavuga bati uno muco kubi bugande mu Rwanda none kuko umva baga baraho umwe akaza yareba gahunda uri ukora zose z'ibyo bishitani byabo agahita avuga ati uyu nguyu niwe nshaka kandi ari umunyarwanda akavuga ati umunyarwanda kazi abagare babagande baro bavuga ati abakobwa tuzabica babakubita yo bavuga birwaga babirenza umukobwa yiga kaminuza injiji ntagari zizi ngibicuruza aba bakene uyu nguyu akagenda ku cyumweru akagaruka gategeya ninjoro akaza sinziriye jumbaza wajya guza ninjoro baza basinzira bagona bugacya mu gitondo akajya muri class aki muri class nk'umwana ejo rero nawe ngubongeza aba 10 ngo barangije kaminuza ngo mbonye umukobwa urangije iruhande ngo arangije ibi nibi umukobwa wamugeza mu rugo ubumayi bobo yakoze iwabo batabizi akabukwereka mu rugo rero hanyiza mukataha mwishima mu mutwe ngo se umugore narongwe ni shitani nawe uri shitani ya shitani yabyarahuye erega bisa birasabirana Nose Abraham yabwiye igisonga cyati gende ujya kunsabira umugeni mujye muri bene wacu wowe uyu muskore utekereza ko babyenana gangaha sa mwarura akamujyana mu rugo ngo yabonye umugore kandi azaho yamukuye kandi azamugaze ariko nizere ko utazamukubita ntanga iritangazo nizere ko umusore nurambagize umukobwa ukamukura mu kabari ukamukura byinaga gutyo nizere ko utazamukoza urushyi ngo yanyoye ngo yatashe atinze kuko uwo muco yarakwiyeretse n'umukubita ahubwo uzaba wowe ubwawe n'uwo bwawe uzawisebeje kuko yakweretse uwo ari we mbere y'uko ugira gute umushaka rero abana beza baba kwa nyina iwawe babi iwawe ariko mana yanjye we sha cyokora isigiye kurangira wa mugani turi mu nyongezo icyo mbona cyo ariko nunatekereze ko amugana ibyo ngibyo abantu bicaho ntuzi ngo uyu ninde utanga amakuru ninde kandi none ikintu kibabaje gusa wenda ukiraho ngaho nkeka ko baturuka iwabo bafite bazi ibyo bagiye gukora ariko bahagera imbaraga zituma bakora ibyo yego nizanzoga babaha bakabashyiramo utwo twose tuyayura imitwe yabo noneho yarangiza agasigara akoresha za mbaraga zitari za kimuntu ahubwo za mbaraga zikoreshwa n'ibiyobyabwenge akaba ari byo bintu bisigari bakoresha kuko yavuye azi kwagiye gukora ariko hari izindi mbaraga zimushoboza kugira ngo akore ibyo byaha ariyo mpamvu rero kandi none n'ibisengero barazifunze bajyagamo bakaba mu makorali bakaririmba bagasenga barabuzwa n'iki kujya kuyoboka utubariza Imana irengera abantu kandi irengera n'u Rwanda ibi byose ni umwuka kandi uriho wangiza igihugu cyacu si ishema twe dufite abanyarwandakazi bafite umuco ikiranga umukobwa mwiza w'umunyarwandakazi abafite umuco yitonda afite indangagaciro ya kirazira ariko niba bigeze ahangaha ibi nabyo ntago ari ibintu by'u Rwanda ibiro bizanira umuvumo igihugu cyacu yego ya nibyo ababyeyi nibo byo bavugaga bati none mana dutabara tibaze umubyeyi w'umwana umwe muri abakobwa najya kubona akabona ifoto y'umwana wari wawe ndo wabyinaga yambaye ubusa yakora iki kuyakavuza uyu mubyeyi uratekereza ko n'umubyeyi wana gira trauma idashira yego uyu munsi dufite ababyeyi barwaye indwara z'imitwe utekereza ko umutwe baro barwara barawuterwa n'iki iyi mivuduko baro barwara irava he umuntu wese uramusuzuka musangamo iki umuvuduko ni ibi bitekerezo nkatwebwe ibyifuzo twakira byose biganisha ku mubyeyi kugira ngo abana banje umwana wanje ugasanga none hari n'ikintu kibabaza kumubona avuga ati umuhungu wanjye anywa ibiyobyabwenge bimeze gutya ko noneho iyo haje ikintu kibabaza nubwo umubyeyi umwana wese ari nkundi ariko noneho yageze igihe kivuga ngo umukobwa wanjye ni indaya umukobwa wanjye ajya mu kabyiniro ni umusinzi birababaza nk'umubyeyi utawumva amabere agize gutya akikora birababaza ni ukuri pe rubyiruko mugerageze mwe kubabaza ababyeyi banyu muno murababaza ababyeyi banyu
muratuma ababyeyi banyu ba bapfimbura gihe muratuma ababyeyi banyu bicuza icyatumye bababyara muro muradutukisha muratukisha igihugu bacyagihugu gifite abakobwa ariko meze cyagihugu gifite abasore bameze gutya ari ibintu ubona ukabona ko bidakwiye bidakwiye bwo bibabaza wowe urabikora ikimbabaza sa ya mafaranga ugira ngo abamarire iki nta nakime kuko ubuze ko ejo uzongera kabona kongera guzaze ugera reba uyu muntu uri hubyina akoresheje intuza ibyo bya bwenge iyo agarutse mu mubiri araba yavunaguritse urumva aba yavunaguritse ko ari zindi maraga zamukoreshaga aba yavunaguritse hamwe amaze kuvunagurika ya yandi bamuhaye ni bari 2020 ni bari 2010 arabirya anwe nigeze gutura nawo n'indaya za zifite akazu kazo bagatonda umurongo munsi umwe nzakutambuka mbona umwana w'umusore mwiza muremure w'igikara w'umusirikare iyo ndaya yitwaga Musabye Marie yapfubye nk'ikijumba cyo kimwe cyo batetse kigapfuba ndanyije ndamureba ndamwiteye nabwira nti ubukoko imyaka ufite ni suru ufite n'indesho uruko kujya kwa Musabye hariya wavuye yo koko urumva umubiri wawe udashobora kukontrola wakubona kwa Musabye akagutera bya rubaga impande n'ibiki byose utavuga neza ubukoko ikintu cyo gukura muharaniki arangije niba aritekereje ho koko bona umuhungu aciyeho aragenda aragenda ariko izo ndaya nubwo zasambanaga zari cagatsigata zigura mitsingi urumva zigateka ibiryo zikarya zaryaga nku barya byinshi akanywa byinshi ugasanga ya yandi ahisagenda ukibaza rero nta mafaranga menshi abaho amafaranga menshi agira umumaro nayo ukoresheje mu mbaraga zawe ukabira ibyuya kwera kwakubira ibyuya kwawe uyakora yakorera bituma uyajera neza uyaryo yababarira niyo mafaranga atinda niyo mafaranga kugira umumaro nubwo yabucuza makara ugakora mu makara ukungukaho 500 uraribika ejo hakaza arandi ukaryijana ariko ugakomera ariko ayuzaniye mu byaha ayo ngawe uhita uyarira rimwe kuko ariho umuvumo ugahita uyarira rimwe kandi ntakugira umumaro iyo modoka ni imodoka ejo urabura karibia wizu ese utegeza ko ntihariho abantu batagiramo amamodoka kandi atariko babuze ubushobozi bwo kuyagura cyane beshi ariko aravuga ati se ndagura imodoka ijya kunkonsoma ndakeneye gukora ibi nkeneye kubaka inzu nkeneye kwishyura abana ishuri ndwene nk'ugatekereza wa mukobwa we wo nkurikiye ukubiseho meshi z'ibihumbi mirongo makeup ni ibihumbi mirongo inzara ni ibihumbi mirongo itatu imodoka ni y'umugabo runaka yaguhaye kandi nawe afite abana ntayabahaye ntakazugira n'umugore we ntayagira urayifite urayivimviramo uragenda gusa ngo wemeze abandi urica ku musore urica kundi ngo umusore niko nta mafaranga ukagenda wemeje abantu urabemeza ariko uri uremeza mu kinyabiziga ejo no kizakwemeza n'ubukena se bizabaho gute ejo nuburiho urwaye ibirwara bibaho nako ntago byakina bigira uzaba umeze gute washubije ubwenge kugihe wenda uyu muntu uguha imodoka uzikurutwa nuko wagenda ukagura parcelle ukubaka cyane ukavuga uti byibuze inzu nza ndayubatse ndashyiramo abapanga yinjirize ariko ngo ndaryoshye mu kamodoka karaho ngaho ngo uri bagore beza uri iki umugore wande si byo sivuze iki ariko nyamara hari umugore uceye burutarayiguze ukumva rero wamuca ukamubwira ni ngiye umugore mwiza ubwo rero uri mwiza ko atari mwiza kuko ari cyagezeho hari abantu shuti bafite imitungo itagaragara baterekana urega gatuza bakakarasa warega gatwe bakagatera ibuye kandi ukangirika nakubwira ngo mugende gakeya mukoresha ubuzima bwanyu amagara araseseka ntagayorwa mbagira inama nk'umubyeyi ntimutekerezeho ikindi ntimwinyibazeho ibindi ko ntabwo munsi ariko iyo nama ni nziza kandi nta mubyeyi kuko pastor nababaye mbonye comment umuntu umwe yavuze ngo umubyeyi umwe yamenye ko ndetse gatoya iyi comment yambabaje yambabaje ndavuga nti nange nakwiye sinazibone rwose yambabaje numva gahinda karanyishe ndavuga ku mana umuntu yanditse ngo ndababaye cyane kubw'ibi ngibi iyi nkuru neza wagira ngo ni byatoye mu muryango wacu
umwana yavuye hano tuzi ko agiye mu kazi yatubwiye ko akora muri hotel imwe I Kigali kumbi ni ndaje abantu bakajya batubwira bati twirirwa tubona umukobwa wanyu ku muhanda tukanga kubyemera rimwe musaza wacu aza gukora uplanto muri Kigali aza guperereza ukamenya ko mushiki we akora akazi ko mu muhanda ko mu muhanda ubwo nakuburaje nyina kibyumva yahise ajya muri koma arahwera umva nk'agahinda teje umubyeyi yumvise ko umwana we ari indaya cyangwa se yumvise ko umwana we abyina mu kabari nk'uko kose yambaye ubusa ahita ajya muri koma Erego uyu mubyeyi ntabwo yabyakira kuko ubu busa wanitse ni mama wanitse ushize ku karubanda kandi nawe ucuruza ababana ubakabategeka ngo ni mwambara ubusa ucuruje nyoko wakubyaye ucuruje n'umugore wawe ibaze yarabawe arabawe abo bose ni impande byiri mama we wamubyaye n'umugore we yashatse kuko umukobwa yavuga ati ibi nibi sibyo burya abagabo kubana ni gake ariko ku mugore na mama wakubyaye tekereza uko nguko ukuteye aho utari inyamaswa ni hehe aho utari inyamaswa ni hehe koko aho udateye agahinda ababyeyi bose bo mu gihugu ni hehe umubyeyi wabonye amashusho uratekereza ko gusabira iki ese wa mwana w'umukobwa ibi bintu ukoze urabona birazanira ishema iki wowe kandi cyo cyakabiri iyi foto usize nunashaka kumaze no gukura umukecuru ntabwo izasibangana uzashaka uyo ngo iveho kandi itakivaho ntabwo byakunda nisika abantu bazifite mu matelefoni yabo bazifite amatelefoni ari menshi tekereza rero aya mafaranga na amahera arahera ubuto burashukana baro baragushukisha ifaranga ry'umunsi umwe mwese nangaye past 10,000 10,000 ndi kukubwira ngo 10,000 n'ukugenda wa mugani wawe nko wabivuze akarya akanyo byeri agashira arahita ashira amagara ye yabonwe n'isi yose ninde suzamuye icyubahiro Nijye uzagwe cyubahiro Imana itabaye babana bakomere mukomere pe cyangwa se n'abatabafite n'umuryango n'abatarababona badafite za smartphone Imana ibicishe kuri bitembereze niba bibona ewe amakuru asigaye yihuta iyo ubonye ikintu niba umuntu adafite smartphone ni kumuhamagara ati ewe wabonye umwana wawe byagenze gutya na gutya pasta amakuru ari yihuta bimwe biteye ubwoba nanjye ndumva mbabaye ntayabonye kwikomereze nubundi ku rubyiruko nanone ejo bundi tugiye kumva twumva umwana w'imyaka 23 rero nawe yabwiye umwana w'umukobwa ati dusambane arangije nawe amugwaho umwana w'imyaka 23 ari umuhungu ntabwo byumvishe mu Burundi Burundi naho ari mu maturanyi bacu ngaho umwana rwose imyaka 23 wo musore n'umwana w'imyaka 17 kwa 17 ari umukobwa ihoraga mubwira mu bivuga ati ntago uranyemeza umuhungu abanywe iki bya binini viagra ku myaka 22 biranywa viagra hako ntago wababonye pastor ndi pastor nyine ndi pastor n'ubwo iryo zina ibyo pastor reka mubwire kubireba suko ntaho murira nabo kuko sinakoze sabone kuri ayo maca natangaza izo nkuru oye ni nyinshi kuko ntazo ndabona ntago ari ukuvuga ngo kubireba n'indi mpamvu ariko ntago kubibona ntago njanze ko ntabibona sibyo ariko ntabyo nabonye kuko ntibyihuta guhita bingeraho ariko ubu ngo wende ubimbwiye nabireba ariko kuvuga ngo bitabyihutira iwanje ni gake sibyo byangora guhita byihutira iwanje ariko kuba mbyumvise birababaje uruhinja samba daimoni sumva taraba daimoni koko basatiriye abarundi bajya bavuga atabanyarwanda abanyarwanda none nabo bibajeho ariko ibaze umwana w'imyaka 23 kunywa viagra ukubiteho karaga gakobwa ubwo sibyo ni iki sa mashitani na mashitani nigeze kwibwirya nti hadutse mu daimoni bita sentiye azaje kubaje yaradutse none do n'uruhinja rugeraho rusamba ni imyuka y'ubusambanye naba daimoni biyambitse umubiri wa kimuntu ariko nabazima murabona biba ari ibintu koko shabisige bite ubwoba
umwana kugira avuga ati reka nk'ibi bimite ubundi mwemeze kugira ngo byibuzo niko ndi mu Ese n'uryo shya n'uryo gakobwa rivuga ngo ngora mwemeza 17 abera bikuye kugyanga amenye kwemezwa kwemeza ubwo urumva nta zindi katabera cemo icyo nacyo tukibazeho yabwiwe n'icyo uko taramwemeza guko umuhungu w'imyaka 25 n'itatu aba ari umusore ndebe uko tungana urebe naho hejuru umvise iby'urupfu navuga na buto cyane urebe gakobwa ni gatoya gahungu ni bato kuburyo umuntu wese yavuze ati ye rero igitamune narayibonye ariko sinabyitaho nuko nguko ngira ngo ni ba marine bafashe biba ku mihanda nari maze kumva makuru iyo ari BTRB TV 1 bavuga abakobwa ba rubavuyo birirwa bagira gute bambura abagabo bari duko naho kumbi ni utwo ngutwo yumvira urwo rupfu pastor mana tabare nukuri biteye isoni n'adahe n'iyo yavugaga ati imana uyu mwana yabibwiwe n'iki bivuga ko akakana gasanzwe ufite izindi nzira gacamo kuko ntago yakora ibintu nk'ibyo ngo agiye kwemeza unyamuhungu hanyuma urubyiruko ntugashe kugira ngo wemeze umuntu gikora imbaraga za uko zingana ugende uko imbaraga za zingana mu buryo bwose n'abagabo bijya bibaho agashaka kunywa kugira ngo agiye kwemeza abandi avuge ngo agiye kubemeza ngo ndemeze runaka ugasanga umuntu avuga ati ngiye gushaka uriya mukobwa banca inkwano miliyoni zingahe ariko nzitanga ariko nemeza abandi nanjye ngiye kugura iki n'iki nanjye mbemeze kuki mushaka guhatana mu buryo bwose kuki abantu bahatana kuki ushaka gukora ikintu cyangwa wemeza umuntu ari byo abantu bavugaga bati tujya twirirwa tuvuga ati Imana imwakire mu bayo ati noneho umuntu wapfuye guye mu maguru wapfuye n'umukobwa w'umuhungu umuhungu niwe wapfuye aba data we ati umuntu wapfuye no naguye mu maguru koko y'umukobwa ati binoneho twabyita iki ati buse noneho iyo mana yacu yo aya n'aba diamond ntago ari umuntu ubwo ni diamond akagaraga gahungu kahuye na diamond na shitani ni shitani yabahuye nayo kuko imutegeka ibyo gafite indi miti karuho kamwe gafite indi miti urumva rero niwe wamuteje ibyo hari igihe mubona abantu batambuka ariko ari ama diamond araho ngaho ushobora kuba gakobwa karaga ka diamond karaho gatuje kakamubwira ati kora gutya na gutya karamusabye hagi bazi imiti ibinini bibiri wamugani ese niye bibiri ngo yanywe icyambere ngarangije ngo n'icyakabiri nawe yari yahuraga ariko cyambere zumvise kidakoze cyambere bivuze kidakoze narabaje nuko ni narupfu rusetsa ariko nabatira no yari yahura none azo wanyoye cyambere ntibikunze ubwo ababikoresha baratubwira tujya tubyumva wenda kuko bamarinda yese ubuzima mu wundi musanzu ariko tujya tubyumva ko ari ikinini nyine kibi cyane kigira ingaruka mbi cyane none ukibaza wa mugani ubundi uyu mwana musurunga rucyari yarabikuyishye ni kwa kundi kugendana n'iki cyakigare inshuti mbi kumva umuntu avuga ibi niba atari kureka nesting byeri raryoha ariko usaga kana none wose aravuga ati byeri ugenda byeri raryoha reka nzanyweho rimwe numve ukabutazi nk'ukazinywa ukabutangiye gukora amahano cyangwa se amabaje nukuri tugeze ku musozo isi irashaje mugani wa Rugamba Cyprien isi irashaje rwose dukeneye kugira ngo Yesu nadutabare kandi abasenga nabwira abantu bose kugira ngo ibi byose ntago bishobora gushira buriya imbaraga z'Imana zirinda ziproteja wowe uburyo wabaye mu mana ukirinda ibyo ubona wa buri igisubizo egera Imana mu buryo bwa usengamo mu ntege nke zawe usenzo n'amasengesho dusa nabwo ashobora kubyara ikibi n'abandi bacha bajya basenga bakiyahuza amasengesho bagapfa ugasanga umuntu arakora ikintu kimuvunye ntugakoresha umubiri wawe uburetwa gukora umurimo umubiri wawe ukoresha uko wagenewe gukora Imana yagennye umubiri kandi bugenera uburyo ugomba kuba n'uko ugomba kuruhuka iyo ukoze ikintu cyose ukagikora urengeje uhatiriza nacyo ni icyaha rero ingaruka z'icyaha ni urupfu kandi gupfa upfuye nabi ugapfa usize inkuru mbi imusozi ibaze bamwe umwana w'umukobwa nawe ni ikibazo umuhungu wese usigaye uye tuvuge wende wasigaye n'ubwo asigaye umuntu yapfuye umusore yapfuye kandi apfa ari waguyeho icyo kintu cyumva nundi wazajya kumushaka nawe naganu bari kutebya ati uyu mukobwa ati bazajya mwita umutera mwako ati niyo yazakura umusore abasore bazamutinya nazabura ntazabura umutwara bangaye hano bazahano bagakora akavuga kujya kubona ugasanga ahubwo haramubengutse
ibi byose icyo twasoza twavuga ngo uyu muntu n'uyu mukobwa akeneye deliverance akeneye gusengerwa izi mbaraga z'umwijima zikamuvaho sibona ari imyuka mibi yabiteye ariko gasataho atari imyuka mibi umwana w'imyaka 18 nirindwi wenda yipevera umugabo ngo nturanyemeza umuhungu w'imyaka 23 abara umusore ni umusore uko yakubaka sibyo urambwira ngo uyu muntu ni shasha sengerwe rero nabamwegereye nyine bashaka uburyo bamusengera kandi ababyeyi bihangane kandi abo bakomeza twese bakomeza kwihanganisha ababyeyi buryo umuturanyi nawe buriya uyu muntu wapfushije n'umuturanyi wasigaye ariko nubwo wapfushije n'usigaye ntabwo ari muzima nawe kandi nubwo wawe wasigaye n'uwapfushije nawe afite ibibazo hari kuvuga ati mwana wanjye ejo niwe uriya nawe atejo niwe pasta n'ugusenga nyine n'ugusenga imana idufashe kandi urubyiruko rube maso rwe kugendera mu kigare rwe gukora ibidagomba gukorwa bategereze uko imana yabaremye nuko imibiri yabo yategereje uko bigomba gukora kandi ikabikorera igihe kuki mushaka kwarura inkono zidahiye ako niki kiri cyababwiye ubwoba cyumba ko imyaka yose ugomba aka kazi ariko kazi ugomba gukora nta yindi kandi kazi mugomba gukora buryo umuntu hora muri ubusambanye nuko numunebwe numunebwe ntashaka kuvunika umuntu ufite akazi ufite ibyo ariho akora ntago yabona uwo mwana ntago yabona uwo mwana pastor turagushimira imana ikomeje kunama nziza zawe yego Gasaro TV